neza mu rugo n'umutambyi mukuru abakenura mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri akunda umugore we akamuha agaciro azi ko ari umufasha namufata nk'umugaragu abasore bacyuba ibiti by'ikuririza abakobwa b'amabuye akomeza imfuruka tuzabona iterambere ryihuta mu miryango itorero no muri rubanda bashima imana itorero no muri rubanda bashima imana reka turasuhuze na none muri aka kanya keza aho mwa mufite ibiganiro n'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi tukaba rero twishimiye kongera kubana namwe amazina yanjye nk'uko yenda kuri bamwe tumenyeranye ni Karahamuheto Jean Pierre tukaba rero turi kumwe na none na wa musaza dukunze kuba turi kumwe mu biganiro reka nawe abibwire nitwa Nzungu Gadi ibi rero ni ibiganiro by'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi babagezaho biba bishingiye ku miryango myiza abasore beza bakwiriye bazaba ingirakamaro muri ubuzima ndetse bakanasigira umwandu mwiza abazabakomokaho hakabaho nanone n'ibiganiro by'ubuzima uko twakwitungira amagara mazima imirire uko dukwiriye kunywa kurya kugira ngo turusheho kugira amagara mazima adufasha kuri uyu munsi rero muri aya masaha twifuje ko twaganirira hamwe insanganyamatsiko muzehe hagiye kutubwira itari na ndende cyane muze ngo uko twafata neza umwijima wacu ni ingingo yoroshye cyane insanganyamatsiko buri wese yayumva umwijima ni urugingo rumwe mu ngingo nyinshi umubiri utunze rero uko twawufata neza nibyo tugiye kurebera hamwe ingingo zaremwe n'Imana kandi Imana niyo mugenga wazo na niziyobora niyo yazishyize muri mwene muntu reka tubanze tuyiragize data wa twese ukomeje kubana natwe izina ryawe rihabwa icyubahiro tugiye kwigana nabo waremye tubigisha ibyo wavuze turagusabye buri wese umuhe kumva neza ibimukwiriye twange ibibi dukunda ibyiza tubishimira izina ryawe ibyo ubona bikwiriye ubidehere mu izina rya Yesu amen murakoze cyane reka tubaze rero muzehe umwijima ni urugingo rumwe mu mibiri yacu twabaza ngo ruherereye he rumaze iki mbere yo kurufata neza muri mwene muntu ruherereye he mu mubiri we kandi rumaze iki ku bantu biga ubumenyi mu myemerere idahuyitse y'iyobokamana kuri benshi ntabwo bazi ko kwiga umuntu bikenewe ariko abakurikirana neza bitonze bajya gusanga bagasanga muri Zaburi 139 umurongo wa 13 avuga ngo ndagushimira ko naremwe mu Zaburi ijana 139 umurongo wa 13 haravuga ngo ndagushimira ko naremwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje uwanteranirije mu nda ya mama ikanka cyangwa intebe agihishwe ubwo naremerwaga mu rwihisho ivuga ngo muri bibiliya yize icyo bita anatomi ikagira icyo bita botanike yewe bikagira na zoroji ivuga ngo bibiliya ivuga inyamaswa ikavuga ibimera ikavuga n'umuntu ivuga ngo abiga ubumenyi babukomora kuri bibiliya noneho muri Petero ya kabiri igice cya mbere ho aratubwira gusa ngo kwizera kongereho ingeso nziza uzongereho kumenya kongereho kwirinda uko kumenya kuba kuvuzwaho ni siyansi noneho kubw'ibyo kwibwira ko uzagenda mu kwizera gusa oya ntabwo wadwagwingira ahubwo ukwiriye no kongera n'ingeso nziza kwizera kuguhuza n'Imana ingeso nziza zikaguhuza n'abandi kumenya kuko guhuza na gahunda y'imikorere y'ubuzima bwawe yarangiza ubwo rero muri Zaburi 103 umurongo waho wa mbere kugeza gatatu haranditse hagira hati umutima wanjye himbaza Uwiteka namwe mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera ubwo murimo rero ubwo mu byo tugiye kwiga turiga ku mwijima gusa ibirimo umuntu ni organe ni ingingo nawe barimye ari ingingo nzima se nabyo bikwiriye kugira amahoro bikagira ubuzima bigatekana bikaruhuka ntibibore ntibibyimbe ntibyuzura amaso ntibinasonze nabyo bikabona icyo gihe bifite ubwo butaraga nibwo bihimbaje Imana byahimbaza Imana Dawidi ibyo yavugaga bimurimo ni ingingo ze zose. Ingingo zose yavugaga. Noneho ku bw'ibyo umwijima rero niwo tuvugaho. Umwijima ntabwo ari ibyo bita tenebre, ntabwo ari umwijima si joro. Ntabwo ari umwijima w'ikinyuranyo cyangwa ari umucyo. Ntabwo ari ibyo
ahubwo umwijima ni mu Kinyarwanda, igisore ni yini, yarangiza igifaransa ni foi, yarangiza icyongereza ni rive. Mu Kirundi ni igitigo. Ni igitigo. Noneho iyi nyama y'ubwayo gusa ibi buryo bw'umuntu ikaba yegeranye n'igihaha, isa n'isesetse hagati y'igihaha cy'iburyo n'igifu. Nayishamikiyeho ako bita agasabo k'indurwe kagiye kumera nk'avoka. Nibwo rugingo rutagira igufu mu muntu rufite uburemere bw'ikiro n'igice. Noneho uru rugingo rushinzwe kwakira amaraso avuye mu mara gato cyane. Yenda mutari mwajya kure muvuze ko ari urugingo rutagira igufa, ariko ntekereza ko yenda nk'igihaha nacyo nta gufa kigira hari. Ariko hari zimwe zigiye zigira imihoro ikomeye, ariko bwo ruri mu bintu bifite yego. Noneho kubw'ibyo uru rugingo abantu bumva kandi bazi iyo rurwaye aba ari urugingo n'imvubura mbyeyi. Nuvuga ngo iyo rurwaye naha nigo rushinzwe kugaburira ingingo z'umuntu, akaba rero bituma byanze bikunze aho rwari kugaburira hose hagira ikibazo. Rukunda ibiki? Rukunda imbuto, rukunda imboga, rukunda amahoro, rukunda isuku. None se ko rufite ibyo rukunda, rufite n'ibyo rwanga cyane. Turaza kubigeraho kwa rukwira ngo utwumva wese amenye ngo umwijima wawe ukeneye imbuto, umwijima wawe ukeneye imboga, umwijima wawe ukeneye amahoro, umwijima wawe ukeneye isuku, umwijima wawe ukeneye ikiruhuko. Ibyo bintu uko ari bitanu ubu ufashe neza. Ibyo wanga ubwo ufite ibyo ukunda. Ntabwo ndi kubihutisha, ariko ni ukugira ngo twumve n'abantu bamenye ngo burya rero umwijima mba nkugirira nabi. Umuwanga amavuta arenze 70% mu mirire yawe. Amavuta yaba y'ibimera yaba ikibyose, noneho amavuta yari menshi umwijima umererwa nabi. Iyo uhangayitse cyane bigwa nawe umwijima wawe. Iyo muri wowe wariye ibintu ufite proteyine iremereye cyane, umwijima uravunika cyane. Ubwo ni nk'amaproteyine akomoka ku nyamaswa. Noneho mvuge nti ntagiye kure cyane, ngarukiraho ariko nitaye gusa kuko abantu badukurikirana, ubuzima bwiza nibwo butunzi ku isi nabwo bukomeye. Hirya amafaranga ntiyabushyikira, icyubahiro nticyabushyikira. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwiza buharanirwa kuruta ibyubahiro n'amafaranga. Kubera iki? Ni wo munezero wa mbere w'umuntu ku isi. Ibyishimo n'amahoro mbese nibyo bita kugubwa neza ku isi. Iyo amagara mazima aguwe neza, intoki zifata amaguru agenda, ubwenge gutekereza, amaso areba, amatwi yumva, uburyo ukituma ukihagarika bigashoboka, yarangiza ibintu byose bikagenda kuri gahunda yabigenewe. Ni ukuri nyirabyo amererwa neza. Noneho umwijima niwo twitaho cyane. Rero hari ati wabwirwa n'iki ku mwijima urwaye? Mu gitabo cyitwa Mange Egerise harimo aya magambo ntari bubure kwitaho cyane, page 222 y'iki gitabo. Bavuga neza aya magambo aho bakoresheje ijambo ngo ni ibisanzwe ko iyo umwijima urwaye umuntu yumva amerewe nabi. Nkiki haravuze ngo ntaryoherwa, yumva mu kanwa habishye, akunda kuribwa n'umutwe, yumva aremereye muri urwo ruhande rw'uwo mwijima. Iyo umwijima wagize ikibazo umuntu ntaryoherwa, yumva mu kanwa habishye, umutwe ukunda kumurya, yumva aremereye igihande cy'umwijima cy'iburyo. Icyongereyeho yumva byanze bikunze asa naho mu bwenge yatagaranye, isesami igakunda kuba nyinshi, yarangiza agasa n'unutse umwuka, umwijima ukananirwa gukora umurimo wabwo, yarangiza kandi aho muzaba ngo icyo gihe rero ubukeneye kuwoza, icyo nibyo bita no kuwukamura, ibyo bita netwaye edrene. Koza umwijima ni ukubikorwa bite? Kuwukamura byo bikorwa bite? Ni ukuvuga ngo umwijima nubwo turi bugerageze kuwugeraho ngo tuwumve, iyo bawoza bawuha ibyo kurya byose bitawurushya.
nukuvuga ngo wafata nk'imbuto amoko abiri cyangwa atatu cyangwa ane kugera kuri atanu ukayiririrwa bitewe n'uko imbuto zidasaba indurwe nyinshi mu kunozwa iyo umwijima uzibonye uraruhuka ubuta ntabwo uruha ubwo noneho yarangiza nawe ukabona umwanya wo kwiyoza ubwo ni uburyo bumwe noneho bizaba bibyayiki rero umwijima ikimenyetso cyo kurwara kwawo turakibonye wabwirwa n'iki ku mwijima urwaye ubwo turabibonye na kutaryoherwa ni ukumva mu kanwa habishye ni ukuribwa n'umutwe ni ugukunda kumva urwo ruhande rw'iburyo ruremereye ni ukumva buri gihe usa naho ubwenge utagaranye bisa naho udatuje ni agaseseme kadasobanutse ni ukumva mu kanwa hanuka ni ukumva umwijima wawe unaniwe hari ikibazo kimwe hari igihe umuntu ajya arwara umwijima akabyimbira ubwo nuba wamurenze cyangwa nabwo biri mu bimenyetso umwijima ugirana byo nakwita pourcentage mu kurwara iyo bigeze igihe hagati ya 15 ku ijana ari wasigaye ari hazima 85 harwaye umwijima utangira kunanirwa gushyushya amaraso wanirwa kuyashyushya iyo yagiye agakonjerayo yakonjerayo agakuka akaba amazi nibyo byo kubyimba ibirenge ntarangiza ubwo aho ayo mazi kubyimba ibirenge byo hari igihe biterwa n'umutima cyangwa impyiko bitewe n'uko uburemere bw'ayo maraso bwananiwe gushyuha ngo buzamuke bigatuma aho ugeze ahaguma noneho ubwo icyo gihe niba wahageze ibyo bita yari ku mwijima biba bigize ibyo bita acide igihe amaraso ahinduka amazi noneho ntagiye kure cyane bigaragara neza none umwijima ukenera iki mu mirire yawe yego haravuze ngo ni byiza kurya ibyo kurya bwa mbere ugakura iyo uzi ko wawurwaye aravuze ngo si primere grese z'animale le sucre et charcuterie ibintu byose by'inyama zibeshye zibeske ziseye amasukari mvaruganda n'urugimbu ruva ku nyamaswa umuntu ubonye ko umwijima wawe ufashwe yarangiza abagomba kubyirinda ushaka kuba muzima ntegera abikoraho yarangiza consommer beaucoup de fruits et légumes verts comme le poireau, le céleri, le chou, cris, ciboulette, oignon, mais aussi des carottes et des navets. Uzaba ukeneye n'ubundi no gukoresha imbuto cyangwa imboga rwasi nk'ibitunguru by'ibibati ari byo bita poireau, céleri, amashu mabisi, imboga bita ciboulette, oignon ndetse na karoti n'utwitwa navet. Tuzagarukira gusa manger de pomme, de raisin. Izindi mbuto uzarya ni pome n'inzabibu bizwi neza ko ku bantu bashaka ko impyiko zikora neza n'umwijima ugakora neza bakeneye inzabibu na pome nayo ikoresha amara neza ariko by'umwihariko irakenewe no ku mwijima aha ntabwo mpatinda byonyine ubwabyo gusa nshobora kubabarizaho ikibazo kimwe kivuga kiti ese umwijima ugira indwara imwe cyangwa se indwara z'umwijima zo zitwa ngo iki umwijima ugira indwara imwe urwara iki umwijima ushobora kubaho bakavuga ngo ni hepatite kronike umwijima w'akarande ukaba urwaye bitewe n'ubwinanibwe hakaba n'imyijima y'amavirise noneho izo z'amavirise nizo bita hepatite virale B virale A virale C yewe ziragenda ikazagira no kuri za D na za K ariko izo abantu bakunda gukurikirana cyane ku bana ni hepatite A ariko ku bantu bakuru bakunda kureba bakavuga bati hepatite virale B hepatite virale C noneho icyo twitaho cyane ni ukwibaza ngo umwijima uranduzwa umwijima hari imyijima nk'iyo y'udukoko irandura cyangwa se iranduza tutagiye kure cyane hariho ibyo kurya utemerewe kubwo kurinda umwijima wawe ibyo ariko tutaragera ku byo kurya nabazaga ntese umuntu ashobora kubyara umwana nk'uko yenda umuntu ashobora guha umuntu umurage mu maraso umuntu ashobora kubyara umwana akamwanduza umwijima cyangwa akazamubyara akazavuka afite umwijima ntabwo yawuvukana ahubwo umuntu wakubyaye aho afite intege nke ingingo zawe ziza zivuge ngo ziri mu bwinanirwe ku buryo ibyo yakoze agakosa gato ya ndwara yagufata ahanini cyane niho abantu benshi nibwira ko bamenye ibyo ibintu byose yaravuze ngo les aliments qui vous sont interdits ibyo kurya utemerewe
bivuzwa urwayi umwijima umwijima bakoresha mu bintu by'ibinyamavuta hari zitwaza amande ntabwo dukunda kuzibona hani wacu ariko twizere ko abantu benshi cyane bazize yarangiza ibyo inyama ziseye shokora urukoko mayoneze ewe izibyose inyoni zibambe inyamaswa zibisiga izo bita sosise sosiso si sosise na sosiso zibaho zombi yarangiza yaba bafata inyamaswa ziribwa nk'ihene intama inka bakabisya gahanga kazo bakagasya ako ngako ntabwo kemewe niyo mpamvu ndi bugerageze kuvuga byinshi cyane mu biribwa twarya mu gufata neza umwijima nko kunywa ibumba ry'icyatsi kibisi na kayiko gato banywa tukureho babandi bajya babwita icyondo icyondo n'ubutaka busanzwe babwahuye n'amazi ntabwo rero bitewe nuko twiga kandi kwaduha kujijuka tibituma ihene tuyita inka cyangwa inka tuyita intama ikintu cyose cyitwa izina ryacyo icyo bita rigire ntabwo ari icyondo ahubwo ni ibumba noneho byonyine ubwabyo gusa ibumba rero ribaho ry'icyatsi rinywa amoko arindwi yarangiza hakaba icyitwa artisho iyo nayo irafasha ku bafite ikibazo cy'umwijima intoryi n'ibiringanya yarangiza nazo zirakenewe cyane ntaho gusa avoka irakenewe uri buherekezeshe ikinyobwa gishyushye ingano zirakenewe mu kuzirya karoti ni nziza ku mwijima sereri ni nziza ku mwijima imboga bita serfeye ni nziza yarangiza amashu mabisi salade zirakenewe ni nziza imboga zitwa kreso inkeri yarangiza mitonore ndetse n'imiteja birakenewe cyane niyo mpamvu turi bugerageze gukurikirana neza muri iki gitabo saho gusa amavuta ya erayo onyo amaronji ibyo bita pamplemousse imboga za persile zitwa pisari imbuto zitwa poire ibitunguru bya poire aribyo biriya by'ibibati pome ibirayi bisanzwe ibinyomoro inzabibu ibi byose birakenewe ku bantu ntabwo bavuze ngo byose biteke ubirire rimwe ahubwo dore icyo utemerewe rero ubwo byo bitarima evite icyo wahunga neza ni inzoga yarangiza ndetse na bya binyama twari twabivuze hirya yarangiza ntabwo tubisubiramo niyo mpamvu ahangaha hasabwa ngo inzoga yiyongereho rero kuba dukurikiranira hafi ni byiza ni ukumenya neza uko wafata umwijima wawe kugira ngo nibura buri wese agerageze kumva neza iki gitabo kivuga neza page 319 mwahasoma kugira ngo mbone uko mbaza haranditse ngo trouble hepatique igihe hari imvururu mu mwijima fere une kire double byaba byiza ukoresheje ingano igihe kirekire wabikurikirana neza hefati ushobora kurya ibyo bita privilegier l'artichocri ukwi ushobora kurya artichoke mbisi cyangwa ukayiteka ukanywa amazi yayo etirizo l'eau de cuisson d'ale potage watetse artichoke amazi yayo ukayashyira muri potage waba uri kuvura umwijima kandi uwufashije ubwo ku babizi bazi iyo artichoke evite le fritire graisse animale alcool et cycle blanc ibintu uhunga iyo umwijima wari umunyantege nke wirinda filiti ukirinda urugimbu ruva ku nyamaswa ukirinda inzoga n'isukari mvaruganda ibyo bintu biririndwa iyo ufite ikibazo cy'umwijima wirinda filiti ukirinda amavuta urugimbu ruva ku nyamaswa ukirinda inzoga ukirinda isukari mvaruganda ati cure d'opératif de choc igihe cyose hari ikibazo cyabayeho yarangiza bigasa naho umwijima wikanze ugasa n'ukomeretse bakoresheje ngo ni iki wakoresha baravuze ngo huile d'olive vierge ibyo ine kuyera supu gufata akayiko kamwe k'amavuta ya erayo jus de citron ugafata umutobe w'indimu ine kuyera supu yarangiza huile essentielle de romare 5 gouttes ugafata romare yarangiza utuntu duke cyane bigeranye na kayiko gato fata ikiyiko kimwe cya erayo fata ikiyiko kimwe cy'umutobe w'indimu fata romare nkeya vanga unywe melange de trois ngaho bivangavange neza barse melange en deux fois dans la journée ubinywe kabiri la moitié du matin à jeun l'autre moitié avant le pas du soir unywe agace mu gitondo utararya n'akandi nimugoroba
en deux ou trois jours de cette kill, votre fa et votre vésicule seront complètement nettoyés. Ikiiko cyaerayo ikiiko cy'umutobe windimo romarenke yankayiko gato nwaho mu gitondo unweho ni mugoroba umwijima wari basa naho urukuza mu misonga bizashira yarangiza ube woze neza la salade hepatique dore ibintu birebwa ari bibisi ku banyamwijima hariko ver imitonere cyangwa imiteje reti ni imboga zo mu bwoko bwitwa reti zige kumera nk'amashuzo atabumba Selfie, nazo ziregeranye cyane. Wire d'olive, ana mavuta yaherayo ndetse citron n'indimu. Ibyo abantu bakoresha kugira ngo bafate imyijima yabo neza. Umwijima rero si ubutunzi bwo kurangarwaho. Ni urugingo rurwara yarangiza bikagera igihe umuntu ashobora kuzahara yarangiza agatangira kujya yuma iminwa akarotaguzwa ninjoro akumva atishimye akarira ubusabusa niba ari umwana ashobora kubyimbagirana yashobora konda cyane mbene ngo uyu mwijima hari igihe uza ari gikatu ndayise mu bitabo ho barakubwira ko mu gitabo cyitwa Chaque en son va de mekim ho baranditse aravuga ngo umwijima 90% urakira mwudakira ni 10% niyo mpamvu ubuzwa kurangara ubuzwa kumfa ko yibwira ku buzima rwo gufata kubonye ubutunzi bw'umwijima bufate neza tukarangare kuri ingingo kubera iki ravuze ngo manje cette salade à chaque de repas pendant 5 jours ibi byose tubonye haruguru iyi salade y'imiteja iyi salade ya riti iyi salade yindi uvanza n'indimu n'imboga bita serfeye ugashyiraho erayo uzabikoresha iminsi 5 cette salade est composée de 5 ingrédients amis de votre foie et de votre vésicule. Iyi mitonore cyangwa si miteja iyi reti ziserifeye erayo ndetse n'indimu uzabirya iminsi 5 wikurikiranije ngo ni inshuti magara y'umwijima wawe n'agasabo kawe kindurwe. Reka tugane kuyenda ku yindi ngingo tutaribuze kuvugaho cyane haraho mwavuze muti umwijima ukunda amahoro ni gute umwijima ni urugingo ariko amahoro aza mu ntekerezo kuko amahoro ava mu ntekerezo kuko umutima umwijima ntutekereza ahubwo gutekereza intekerezo kubona ibintu byo biva mu bwenge bihura bite nayahe mahoro umwijima ubura nibe uhangayikisha nubwo yenda utatekereza ariko ubwo hari uburyo mwavuze kukunda amahoro umwijima ku bantu babizi neza umubiri n'intekerezo birakorana ndabaha icyitegererezo gusa mushobora kunyumvaho kandi mukacyumva neza namwe hura n'umuntu usanzwe ukunda wari ukumbuye si mu ntekerezo hamuzi niho hamuzi siho hamusobanukiwe siho hazi ishusho ye none kumubona ukamwenyura umunwa wamubonye oya icyo ni ikimenyetso cy'uko ibiri mu mutwe harimo imitsi yumva ikora itumanaho ikaba ishobora kuvuga ngo uri yaraje muhamazi akaboko kajya gufata igikombe kandi aho katazi uwinjiye ntikamuzi zina yarangiza wasitara ku kirenge ururimi akaba arirwo rutabaza ngo ndasitaye kandi nabwo ntirwabibonye ahubwo ni ubwonko buvuze umuntu rero iyo abuze amahoro hangirika mu ngingo niko ko mu mutwe habura amahoro ariko arangiza mu ngingo hakaba ariho hakira icyo bita reaction cyangwa se ingaruka nguko ku mwijima iyo umuntu abuze amahoro mu bwenge umwijima harangirika kuko wenda ku babikurikiranye babizi neza ushobora kubona ukabona ari nko ku ntambara cyangwa atari ku ntambara hari urugomo waba umaze kurya muri ako kanya yarangiza bakubita urusasu runini ruremereye yarangiza wajya kubona ukabona umuntu muri ako kanya inzara iraje akajya kuri toilette ubundi akajya kwituma kibaza uti ibise bigenze bite bikorana bite ni ukuvuga ngo ingingo z'umuntu iyo mu bwenge habuze amahoro n'ingingo zibura amahoro murakoze cyane tugana ku musozo rero twagira ngo dusabe maje kutubwira ibijyandanye n'uburwayi bw'umwijima uko twafata neza urugingo rw'umwijima kugira ngo turusheho kugira amagara meza ese hatangwa nama ki kugira ngo abantu bikingire buri gihe ibyo bakoresha buri gihe nk'inkingo ntibibure ku magaburo yabo
kugira ngo nubwo tutabonera igihe ari ku munabazi ngo gatatu mu cyumweru kane mu cyumweru yenda ibingi ubwo nabibonye umwijima uhagaze neza murakoze urukingo nka karoti ikingira umwijima kuyifatanya n'indimu na onyo wa ushoboye ugashyiraho pomme iyi salade yabyo ukayivanga neza warapye cyangwa wakamuye wakoresheje akamashini bita blend yarangiza ugashyiraho ikiyiko kimwe cya erayo cyangwa cy'ibihwagari ngo ndavuga utabirwaye hari igikoresha umutobe n'igikoresha salade byo guhekenya iyo salade byose byava byo mvuze wabivanga ugakora umutobe cyangwa ugakora salade ishobokera abantu babiri bwa mbere ni umuzima n'umurwayi uhanganye ariko umutobe ushobokera abana n'indembe niyo mpamvu rimwe na rimwe tubivuga byombi kugira ngo nibura ibintu iyo bihuye umuntu akabinywa gatatu mu cyumweru aba ari gufata umwijima we neza mu mbuto inzabibu zirawufasha cyane uretse no gufasha umwijima gusa ahubwo inzabibu zifasha ariko ni reze mutaza kwigira ibyo bita marakuja cyangwa se fruit ya passion biriya ubutunda ibyo bita amatunda noneho si ibyo ahubwo ni fruit de reze ni inzabibu zazindi ziboneka muri bibiliya yose yo ngiye ndo muzabibu ukuri ni zazindi Samson yabujijwe nyina yabujijwe kuzazinywa mu mutobe wazo noneho izi nzabibu iyo uzirya zifasha umwijima n'impyiko cyane zikaba zongera n'amaraso yitwa feri iriyongera cyane ibi byo kurya birakenewe cyane niyo mpamvu ahandi cyane kurya inzabibu kurya pomme gukunda kubirya gatatu mu cyumweru iyo urwaye ushobora kubikoresha iminsi irindwi kugira ngo nibura umwijima uruhuke neza woge ya artisho ishobora gutekwa nayo amazi yayo akavangwa n'ibindi byo kurya cyangwa ukayanywa yonyine ubona akarahuri gato mu gitondo ku manywa artisho se ziraboneka artisho ziraboneka mu mijyi birazwi nta nuko zitwa nta rindi zina bariziha ni artisho yarangiza mu mijyi ikomeye nka zira za kapitale artisho ibirimo noneho ikindi cyiza kigomba kwitabwaho ni onyo n'indimu na karoti iyi salade igakunda kuribwa kandi ikitabwaho ikazirikanwa cyane iyo hagiyeho amavuta y'ibihwagari baba bakoze neza cyane ku mwijima w'umuntu baba wawukingiye baba bari kuwuvura baba bari kuwoza baba bari kuwukomeza baba bari kuwuruhura baba bari kongerera ubushobozi bari barajimije ndagira ngo mudusubiriremo mu munota umwe ibintu byangiza umwijima abantu bakwiriye kuzibukira ni ibintu bikomoka ku nyamaswa byose ni amahoro make ni umwanda ni ukutarya imbuto yarangiza ibyo bintu byose ndagira ngo kandi twabivuzeho amazina ibintu byose bikomoka ku nyamaswa ibyo ni ibinyarubyimba murakoze cyane reka tubashimire dushimira n'abakurikiranye iki kiganiro ni ibiganiro mugezweho n'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi tukaba rero twaganiraga ku gufata neza umwijima uburyo twawufata neza uburyo uru rugingo rukwiriye kwitabwaho kandi n'uburyo uru rugingo rukwiriye nanone kurindwa ibirwangiza reka rero tubabwire ko muzajya mukomeza gukurikirana ibyigisho nk'ibi ngibi ariko tugana ku musozo yenda kugira ngo tunasenge ndagira ngo mbaze mu ndwara zizahaje mwene muntu ariko atajya yitaho ngo amenye imigendere yayo umwijima waba urimo umwijima umutima impyiko n'amara biri mu nyama abantu bafata nabi ingaruka zaho kandi zigatungurana nk'umutima ushobora kumva ukumva umuntu ari kubyara ngo arapfuye n'umwana byarapfuye ushobora kujya kumva ukumva ngo mu mutwe hajemo ikibyimba undi wajya kumva ukumva ngo goromerire z'impyiko ze ngo zamaze kugeza mu gice bitanu ni froze ngo zarazibye ngo kuzisimbuza yarangiza undi ukumva ngo umwijima ngo wajyeho ibibyimba ngo ufite siruzi noneho abantu kubabuza abantu benshi cyane bakunda kumva ibyo babuzwa ari uko barwaye murakoze cyane ubwo noneho ku bantu babyumva bya bindi ujya wumva babuza urwaye impyiko n'ibyo babuze urwaye umwijima n'ibyo babuze urwaye umutima n'ibyo babuze urwaye amara bigabanya igihe utarabirwara murakoze reka rero tubashimire tugana ku musozo reka tubasabe wongere dusenge kuko twatangiye dusenge data wa twese ukomeje kuturinda izina ryawe rihabwa icyubahiro amen izi nama zose washyize mu byawe kandi ubwira abawe turagusabye kugira ngo umwuka wawe ukomeze kuzicengeza mu bagabo n'abagore buri wese amenye ko yarinda ubuzima bwe
kwari bwo butunzi dufite ku isi bukomeye kuruta ubundi ubona bikwiriye ubiduhere mu izina rya Yesu Amen. Mugawa mwiza murugo n'umutambyi mukuru abakenura muri gumuka n'ugumubiri akunda umugore we akamuha agaciro azikwari umufasha namufata nk'umugaragu abasore bacyuba ibiti by'ikuririza abakobwa babana uyakomeza imfuruka tuzabona iterambere ryihuta mu miryango itorero no muri bana bashima imana itorero no muri bana bashima imana